beza Magic TV umugore ku isonga. Reka mbasuhuze nshuti bavandimwe ba beza Magic TV. Mwe mwese dukunda guhurira muri bya biganiro by'ubwiza, imirire iboneye, ubuzima n'ibindi. Mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza no kutukurikirana no kuduha comment no gusharinga ndetse no gukora subscribe ku batarayikoze. Turi muri bya biganiro rero by'ubwiza. Ni mirire ariko uyu munsi ngiye kuvuga ku kiganiro cy'ubwiza. Ndi kuvuga ngo ngiye kuba korera masque, ngiye kuvugisha gukora masque, masque y'umuneke, indimu ndetse n'ubuki. Niyo masque ngiye kubereka, ngira ngo musanga munayizi, wenda si ubwa mbere muyumvise, ariko ngewe nyine nanjye ndayibereka, wenda hari abankurikira bashobora kuba batarayibonye ahandi. Ntiyegereje indimu, mwihangane, mbanje kujya kuyireba ku ruhande. Iyi masque rero niyo tugiye gukora uyu munsi, ni iyi ngiyi. Ni masque y'umuneke, indimu ndetse n'ubuki. Niyo ngiye kubereka uko bayikora. Urafata umuneke umwe, ufate igice cy'indimu, umutobe wacyo, hanyuma ufate na ubuki akayiko kamwe, niko tugiye gukora. Hanyuma uratangira utonora uyu muneke. Muraza kwihangana ariko ntabwo ndi bwisige, kubera yuko ndi mu biganiro. Wakarabye intoki neza kandi ufite ka gakoresho dukunda gukoreramo masque. Uyu muneke ndatangira nk'usya, iki gishishwa ntabwo nyita ndagishyira ku ruhande, nicyo tugiye gukoresha. Hanyuma mfate uyu muneke nk'usye neza. Ndatekereza yuko murimo murabireba uko musya. Umaze kunoga neza, ntabwo nshaka gukora ibiganiro ntinda, nshaka gukora ibiganiro ngira vuba, kuko iyo abantu barambiwe rimwe nta nubwo video bayirangiza, kandi umuntu aba ashaka nanone ko isomo bareba bakarirangiza. Niyo mpamvu nahisemo kuzajya nkora nihuta. Aka gakoresho ngira ngo abantu bamaze iminsi bankurikira bamenyereye ko ariko nkoreramo. Tukubutse neza cyane ko umuneke ufite umumaro mwiza cyane wo gutuma uruhu rusubirana antioxida nziza, rusubirana umwimerere warwo, bene kwa kundi ruba rufite ibintu byinshi. Ubundi nta nubwo ari ubwa mbere mberetse masque irimo umuneke, kuko hari n'ikindi gihe nigeze kwishyiramo ururabo rwa roze, kandi ni nziza cyane, umuneke narawukunze. Hanyuma uyu munsi turakora iyi masque y'umuneke. Maze kuwusya nk'uko mubibona, ndashyiramo iyi ndimu, ndakata indimu yanjye, hanyuma nshyiremo uyu mutobe wayo, nirimo amazi menshi, ntabwo birasaba ko ushyiramo igice, ntabwo washyiramo yose, muri uyu muneke uringaniye. Hanyuma nshyiremo nanone akayiko kamwe k'ubuki. Hanyuma mvange ibintu byanjye navanze, kubera ko nkiri mu biganiro ntabwo ndi bwidemakiye kugira ngo nisige, kandi ndacyafite gufata ibindi biganiro. Ariko mu kanya nimara kubavumere kuri kamera nagenda nkarabe neza mbyicisheho, bivuze ngo nawe ubyisige rwose nta kibazo. Nkoze kugira impungenge yuko utabonye uko mbyisiga, kuko naberetse kenshi ko wisiga masque ukageza ku matwi neza, ukaba witeguye nyine ko hose uhasize nta nahamwe wasigaje. Hanyuma icyo ukurikizaho, iyo umaze gusya ibintu byawe neza, urafata bya bishishwa byawe twashyize ku ruhande, ariko wabanje gukaraba, kuko ntabwo wakwisiga masque utarakaraba mu maso. Urabanza ukarabe neza,
witunganye hanyuma nurangiza umaze gukaraba neza wihanaguye n'amazi meza urafata ibishishwa wamaze gukaraba ubitsirime neza ukoresheje hano imbere utsirime neza ku ruhu wamaze gukaraba aha ni mu maso utsirime neza ku ruhu aha ngaha ku buryo ubona ko ibishishwa kandi bigira umumaro iyo wakwisiga igishishwa gusa byagira umumaro niyo mpamvu batubwira ngo ntugomba kukijugunya kuko iki gishishwa icyo gikora si icyo ari cyo kuko utsirimaho kwa twenge turi ku ruhu turazibuka hanyuma umare guhanagura neza kuko ya mazi yari igihe ukaraba n'isabune utari bukubemo ga ariko twa twenge ntituzibuke iki gishishwa rero uragikuba neza mu maso ariko udakuba cyane kuko uruhu rwo mu maso ruroroha burya niyo mpamvu batuza kwisiga amavuta nk'ayo twisiga ku mubiri hanyuma numara gutsirimaho iki gishishwa urafata iyi masike yawe neza y'umuneke n'indimu n'ubuki wisige hose ku matwi mu gahanga wirinde kugeza mu musatsi wisige neza hanyuma nurangiza umaze kwisiga neza utegereze iminota iri hagati abibonye umaze kwisiga neza urategereza iminota iri hagati y'iminota 15 na 20 nurangiza umaze kukomeraho neza ukarabe mu maso hanyuma uza kwisiga amavuta usanzwe wisiga urindire niba ari creme yawe usanzwe wisiga uyisige nk'uko bisanzwe kandi ukarabe n'amazi y'akazuyazi ntukarabe n'amazi akonje ubwo nyine na mbere yuko ujya kwisiga wabanje gukaraba na ya mazi nanone y'akazuyazi hanyuma nanone ukabikarabaho ibi ngibi rero ubikoresha nijoro ukabikora inshuro ebyiri mu cyumweru ni ukuvuga inshuro ebyiri mu cyumweru ukabikora nibura burya periyode yo kuba wabonye ko ibintu byagize umumaro ni iminsi 14 niko nababwiye ni ukuvuga ngo ugomba gukaraba hanyuma ukabyikora inshuro ebyiri mu cyumweru ukamara ibyumweru nka bibiri watangiye kubona resulta nziza ubwo ni ukuvuga ngo ni inshuro wenda nk'enye ahari niba atari hagati y'enye n'esheshatu watangiye kubona resulta nziza ibi rero bifasha cyane uruhu rwose kugumanira umwimerere warwo kandi rugakuraho umwanda wose ya myanda na kwa kundi rugasa nko exfolia uruhu rukiyuburura ni rwiza cyane ni byiza cyane kubikoresha nk'imbuto nk'uko imbuto nyine muzi yuko ziririshe cyane zizanya antioxidant zo zifasha uruhu ibi rero nabyo rwose birafasha cyane mu gukuraho imyanda ku ruhu ujye ubikora iyi masike ni masike nziza cyane ya myanda y'uruhu ivaho noneho rero indimu nazo murabizi ko zibamo ma vitamine C arwanya uruhu gusaza aya nayo mugomba kubimenya mukajya mukoresha iyi masike nziza ituma uruhu rudasaza kandi nturuzeho amatashe rukaba n'iza produit nziza izi n'intuza n'ibikoresho byiza by'ibikoresho by'ubwiza no kuvuga produit cosmetique mu kinyarwanda amavuta y'ubwiza ni masike nziza z'ubwiza zabasha kugufasha kugira ngo use neza ubuki nabwo murabizi bufasha cyane uruhu cyane mu kwiyuburura kwarwo cyane cyane rubamo rutuma sebumu izamuka kandi bigatuma rukorerwa isuku mu buryo bworoshye ndetse nanone ifasha mu kurwanya biriya bituruka mu zuba byangiza uruhu izi masike ni nziza rero mujye muzikora cyane kandi bituma uruhu rusa neza rero nguko ngayo ujye ubikora kabiri mu cyumweru buri joro hanyuma umare nk'ibyumweru bibiri uzaba watangiye kubona resulta nziza iyi masike ni ahanyu urabona ko yatangiye gufata hanini nayisize akanya maze umaze iminota 20 waba wamaze gusa neza ugakaraba hanyuma ukitunganya ndagushimiye wowe wakurikiye iki kiganiro ndakwifuriza kugumya kugubwa neza no kugira ibihe byiza no gukurikira ibi biganiro turabakunda cyane muri abantu b'ingenzi bye bye Beza Magic TV umugore kwisonga.